7 Mountains TV. Mwiriwe neza mwese, reka nizere ko muri amahoro kandi reka nizere ko Imana ibarinze. Abakunzi ba 7 Mountains TV, reka mwese mbifurize kugubwa neza. Ni Emma ugarutse kandi ni Emma uje ngira ngo twiganirire. Murabizi neza ko duhagarara ku misozi irindwi, harimo n'umusozi wa politike cyangwa se mwese. Reka nifurize umuntu wese kugubwa neza kandi reka nifurize umuntu wese ko Imana yamworohereza ku bibazo n'intambara afite, kandi nifurize umuntu wese udahagaze neza muri iyi minsi gukomera ndetse no gukomera umutima. Yes, nari ndimo mbabwira nti ku musozi wa politike umunsi turaba twivugira kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho umugabo Donald Trump yahigitse Kamala Harris mu matora y'umukuru w'igihugu yabaga uyu munsi itariki 5 z'ukwezi kwa 11 2024. Perezida Donald Trump akaba yagize amajwi 292 mu gihe Kamala Harris 228. Yes, Donald Trump rero akaba ari umuntu abaturage benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakunda, ariko akagira n'igice kinini cy'abaturage batamwumva cyangwa se batamukunda. Bamufata nk'umuntu udafite ubwenge, bamufata nk'umukomediye, bamufata nk'umuntu nyine uraho wa ntacyo bimbwiye cyangwa ntacyo yitayeho. Nyamara bamukunda ndetse bamuba hafi, bavuga ko Trump ari umuntu uri serious, bavuga ko Trump ari umuntu ukoresha ukuri, bavuga ko Trump ari umuntu uzi ubwenge ariko mu buryo busekeje, cyangwa se akabaza ubwenge ariko ibintu bye nyine akaba bikora gikomediye cyangwa se akabikora nk'usetsa abantu. Ariko Trump akaba ari umuperezida umwe mu bahanga baje kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, agasubiza ubukungu ku murongo, akazamura agaciro ka Amerika. Nanone ko yavuga ngo make America great again, cyangwa se twongere tuzamura Amerika ibe imbaraga. Rero mu matora akaba ahigitse Kamala Harris, nyamara mu mbwirwaruhame wabaga wumva Kamala Harris azi kuvuga cyangwa se kumva arakonvenka. Kurya yari na vice president muri iyi manda ya Biden, akaba nyine yari afite ibyizere byinshi cyangwa se yari yizeye ko byanze bikunze azatorwa nta kibazo. Ariko uyu munsi Donald Trump akaba yamuhigitse ndetse amurusha cyane. Ubundi kugira ngo utsinde biba bigomba kubyibuza ugira amajwi 270. Rero Trump yagize amajwi 292 mu gihe Kamala Harris yagize amajwi 228. Donald Trump uyu nguyu akaba akoze amateka cyangwa se ayasubiyemo amateka yigeze kuba akorwa n'umuperezida umwe watsinze rimwe irarangira, agarutse kwiyamamaza arongera aratsindwa, ariko manda yakurikiye iyo ngiyo arongera aratsinda. Donald Trump rero nawe murabyibuka ko yayoboye manda ya mbere ya Biden ndetse akaza kongera kwiyamamazanya na Biden yarangiza akamuhigika cyangwa se akamutsinda. Ariko uyu munsi cyangwa se muri iki gihe Biden ubwo yavuga ko atazongera kwiyamamaza kubera ko yumva nta mbaraga yisaziye atabivamo, akareka Kamala Harris akaba ari wiyamamaza mu mwanya wa ba Democrat. Ariko uyu munsi akaba yatsinzwe cyangwa se Donald Trump akaba ari we wegukanye umwanya wa perezida. Bibutse ko azatangira imirimo ye cyangwa se azinjira muri White House mu kwa mbere muri 2025 nibwo azabatangira akazi neza. Donald Trump uyu nguyu rero nawe akaba ari mu zabukuru cyangwa se akaba nawe ari makura, kuko Donald Trump yavutse mu kwa gatandatu itariki 14 muri 1946, bakaba yujuje imyaka 78. Akaba ari kumwe n'umugore we bimariye mu kwezi mu 2005 Melania Trump. Bakaba bafitanye umwana umwe w'umuhungu witwa Ivana Trump ndetse n'abandi bana bagera kuri bane. Donald Trump rero akaba ari n'umu businessman hariya muri Amerika, afite ubucuruzi ndetse akora n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Akaba barizwa mu ishyaka nyine ry'abarepublikani ndetse akaba ari umwana wa Fred Trump ndetse na Mary Ann McLeod Trump.
akaba afite metero imwe ndetse na santimetero 90. Donald Trump uyu nguyu rero akaba agiye kuyobora leta zunze ubumwe za Amerika nanone mu gihe cy'imyaka 4 iri hano imbere, babwira ko nyine azatangira muri 2025 akageza muri 2029. Abantu benshi rero ku isi bibaza icyo Trump aje gukora noneho, ariko Trump murabizi ko adakunda ibintu by'intambara, abasirikare ahita bacyura cyangwa se ahaterwaga inkunga z'intambara byose akabihagarika, intambara akazivanaho. Nk'intambara ya Ukraine na Russia yitezwe ko azayihagarika, intambara ya Israel ndetse na Palestina nayo bikavuga ko azagiramo uruhare kugira ngo izo ntambara zihagarare. Ikindi abaje gukaza ni ukurwana n'abimukira, abantu baba muri Amerika batagira ibyangombwa bo rwose baragowe, imitima yasubiye nk'ikiri mu nda, ndetse akazakaza umutekano yongera kuzamura inkuta hagati ye na Mexique, aho abimukira bose banyura cyangwa se abadafite ibyangombwa bose baca. Nuko Trump akaba abafite umugambi wo gukuraho abo bimukira bimuka nta byangombwa. Ni nayo mpamvu abantu benshi ubusanga batamukunda ku isi, nuko nyine avugisha ukuri, akavuga ukuri kose kuri aho, nuko adakunda nyine abimukira. Murabyibuka kera yajyaga atuka abanyafurika cyane, ngo abo bantu bameze nk'abavuye nyine muri za nzu zo hirya mu gikari, ngo ntabwo babashaka, ngo ni gute baza nyine. Akaba aricyo gituma abantu benshi badakunda Donald Trump. Ariko ubundi Donald Trump mu by'ukuri akaba ntacyo atwaye, ni umunyakuri, kandi iyo yafashe igihugu cyangwa se yagiye ku butegetsi, igihugu arakizamura mu buryo bw'ubukungu, kubera ko hari intambara nyinshi cyangwa se hari inkunga nyinshi ziba zigenda hirya no hino mu bintu bitungura Amerika, arazihagarika we agahagarara agashaka uburyo azamura ubukungu bw'igihugu. Akaba yongera rero gutorerwa manda y'imyaka 4 nyuma y'uko Biden nyine asoje manda ye ya mbere, ndetse akaba azafata inzu cyangwa se azajya muri White House. Murabizi ko iyo perezida wa Repubulika muri leta zunze ubumwe za Amerika towe ahita ajya gukorera muri White House akanaturamo. Nyine ni inzu y'abaperezida cyangwa se ni inzu ya presidence, nyine ni umuperezida wese wa leta zunze ubumwe za Amerika aturana. Ukuvuga ngo Biden mu minsi iri imbere mu kwezi kwa mbere ni ukuzinga utwe twose akagenda agasubira gutura iyo yari atuye, hanyuma Donald Trump nawe akazamuka akagaruka muri White House. Yes, tumwifuriza ishya n'ihirwe rero. Abakuru b'ibihugu benshi batandukanye bakaba bagiye bamwifuriza ishya n'ihirwe, barimo perezida w'Ubufaransa wanabivuze kare ataratsinda, barimo minisitiri w'intebe w'Ubuhinde, barimo minisitiri w'intebe wa Ethiopia Ahmed, akaba nawe yamwifurije ishya n'ihirwe. N'abaperezida benshi cyangwa se n'abayobozi benshi bakaba bagiye bamwifuriza ishya n'ihirwe muri iyi manda nshya aje kuba atorerwa cyangwa se aje kuba ayobora. Rero Donald Trump nubwo nyine yikorera ibintu bye nk'ubikora muri comedy cyangwa se ubikora nk'uwikinira, ariko abantu benshi bemeza ko ari umuhanga kandi akaba afite icyo azageza ku gihugu. So Donald Trump rero reka tumwifurize ishya n'ihirwe muri iyi manda, kandi reka tumwifurize nyine kuzabikora neza, ndetse icyo isi mwitezeho cyangwa se n'abanyamerika muri rusange nyine azabafasha kugera. Benshi barishimye ko Trump yatowe, ariko abandi benshi ntibanishimye, cyane cyane Kamala Harris bari bahanganye, cyangwa se Joe Biden wari uzi ko ishyaka rye ry'abademokrate bizongera kuba rigaruka ku butegetsi, ariko uyu munsi bakaba batsinzwe. Reka mbashimire rero na makuru yo muri politike nagira ngo twivugireho, ndetse nagira ngo twongere twiganirireho nyine tuvuga ku bya Donald Trump, uyu munyamerika nyine watsinze nanone kuba agaruka ku butegetsi bwa leta zunze ubumwe za Amerika. Reka mbashimire mwese kandi mbifuriza ishya n'ihirwe. Reka nsabe abantu bashasha mugeze hano kuri 7 Mountains TV ko mwaduha subscribe cyangwa se dushyigikira mukora like, share ndetse na comment. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibarinde. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibahe kurama, ndetse mbifurije ishya n'ihirwe mu byo murimo byose. Imana ibarinde. Murakoze cyane.